Ariko se joro buzareka kunywa inzoga habaye iki koko? Yewe pasite, inzoga naraziretse, kereka niba zima nasinze. Yesu Kirisito! Niko se jori, ngo kereka niba ziguha wasinze? Ako si ni ibiki koko? OK, sawa, ntacyo, reka ibyo tubireke. Ariko jori, ahubwo mbwira, Yesu azura Lazaro, ninde wari wapfuye? Ndumva apu Yesu azura Lazaro hari hapfuye mubyara we. Hari hapfuye mubyara we. None se uwo mubyara we yitwa nde? Asye, yitwaga Yakobo yewe. N'ikindi gihe ujye ugira ikinyabupfura, ujye umenya uburyo wavugana n'abantu bakuru. Wumvishe wanjijiwe? Uraho, ni mushiki wa Joriji Baneti. Nabasabaga ko mwakanda follow cyangwa subscribe kugira ngo mujye mubona comedy ziwe. Murakoze. Ariko se papa, kubera iki buriya amata y'inka atajya ameneka ngo ashiremo kandi ibere ryayo rihora ricuramye? Ariko wacyana, buzagira ubwenge ryari koko? Ubu nzajya mpora ngukubita. Ubu icyo kibazo wowe ntiwakacyisubije. None se wowe kuki ugenda utanyara kandi agapipi kawe gahora gacuramye? Ikindi kandi rero, ntabwo bavuga amabere, kuko inka ntabwo igira amabere, ahubwo igira icebe. Ariko papa, uzi ko buriya wowe wagukubita atayekeraho? None se ubwo uransubije cyangwa urambajije? Ese mucyo, ko nde barakaye? Ubwo aho ni amahoro? Byihorere sha Jori. Suzi ko burya nakohereje message mubwira ko nicaranye na chéri wanjye ku gitanda ndimo mutera story zisekeje. Burya nagiye kumva numva ikigabo munsi y'igitanda kirasetse. Sha, ngiye kureba nsanga ni papa wanjye urimo. None se mwana, ubwo utambeshye koko wabyitwayemo gute? Sha mwana, reka njye sinkubeshye. Kugeza na n'ubu ndakibaza ikintu papa yari yagiye gukora kwa Josiane bikagera n'aho ajya munsi y'igitanda cye. Kandi sha, Josiane turakundana bimwe byo gupfa. Yewe, njye ndamanitse pe! Kandi ntiwongere kumbeshya ko Josiane mukundana. Icecekere rwose. Oya, ni ukuri turakundana pe. None se reba, buri munsi mwohereza mitiyu y'5,000, namuguriye iPhone 13 mu gihe ngewe nkoresha Nokia gatoroshi. None se urumva koko ntamukunda? Yego nyine, birumvikana, wowe uramukunda, ariko we ntabwo agukunda. Ibyo uzabibaze papa wawe, niwe ubizi kundusha. Ariko se jori, ubu koko uremera ko utazongera kunywa inzoga? Yego cyane pasite, ntabwo nzongera kunywa inzoga, kereka niba zima nasinze. Urakire bosi. Bwakira ibihushi turwana amavunja ka. Ariko se bosi, ko isi untura umunabi koko? Ibyo nkubwira urumva nkubeshya? Kabeshya Imana amamera gutya se ni ibintu byuko ugasanga byizanye gutyo. Jori, sakwe sakwe. Soma. Sogokuru aryoha aboze. Ariko papa, nawe ntukabe umuti w'amenyo. Ubwo se wamuriye gute kandi yaraboze? Ariko chéri, ndumva nshaka kuzagusura. Wawe ni byiza cyane. Niwumva se uzaze rwose, ni karibu mama. None se chéri, nzaza n'amaguru? Mbese urashaka kuzayasiga? Ariko abakobwa b'iyi minsi mwigize mute? Ngo ubwo urashaka kunkura amafaranga ya tike? Twarabamenye. We uzayazane cyangwa uzayasiga, ibyo ni ibikureba. Karasa, ngaho ni muceceke, Jori atubwire. Niko Jori, mu biryo bya kinyarwanda ni ibihe biryo ukunda kurya? Ah, prof, kumbaza ikibazo kigoranyera. Ariko mu biryo bya kinyarwanda ibyo nkunda kurya ni abanyarwandakazi. Muraho, niko ndagira ngo mbabaze. Buriya ninde wabwiye ba karyarugo bose ko umushahara wa mbere ari ukuguramo telefone na memory card? Niko nimumbwire. Mboneho n'umwanya wo gushimira abakozi bo mu rugo bose aho muri, mwubahwe, muri abantu bo kubahwa kabisa. Ese chéri, ko numva shonje, wanguriye irindazi nkirira? Ese chéri, ko nta mafaranga mfite yo kurigura, watse nkazarikugurira ubutaha? Oya, narishakaga nonaha. Ubutaha uzabyore niba utaringuriye aka kanya. Ubundi irindazi ni ikinyamafufu. Kigizwe na miliyari z'utunyangingo. Izo miliyari zikaba zaraturutse ku kibuye cyamanutse mu isanzure kikikubita mu isi, kikaba nacyo cyateje izimira ry'inyamaswa nka za dinezoro. Bivugwa ko utwo tunyangingo tugize irindazi, iyo uturiye duteza kanseri y'ubwonko. None se chérie, uracyumva ushaka irindazi? Oya chérie, nyuma yo kunsobanurira irindazi ndi kumva ntashaka irindazi, ahubwo ndashaka inkoko. Uraho, ni mushiki wa Joriji Banete. Nabasabaga ko mwakanda follow cyangwa subscribe kugira ngo mujye mubona comedy ziwe. Murakoze.